Yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Pasika y'Abayahudi yari yegereje, Yesu azamuka ajya i Yerusalemu. Asanga mu ngoro y'Imana hari abantu bahagurira ibimasa n'intama n'inuma n'abicaye bavunja ibiceri. Nuko aboha imigozi mo ikiboko bakubitisha, bose abasuka hanze y'ingoro, yirukanamo n'intama n'ibimasa, anyanyagiza ibiceri by'abavunjaga, ahirika n'ameza yabo. Abwira abacuruzaga inuma ati, nimuzikura aha ngaha, inzu ya data muyigira inzu y'ubucuruzi. Nuko abigishwa be bibuka ko handitswe ngo ishyaka mfitiye ingoro yawe riramparanya. Nuko Abayahudi baramubaza batutanze ikimenyetso ki gitumye wiha kugira utyo? Yesu arabasubiza ati, nimusenye iyi ngoro, mu minsi 3 nzaba nongeye kuyubaka. Abayahudi baramubwira bati, kubaka iyi ngoro byamaze imyaka 46, none wowe ngo wayihagarika mu minsi 3? Iyo ngoro Yesu yavugaga yari umubiri we. Amaze kuzuka ava mu bapfuye, abigishwa be bibutse ko yari yarabivuze, nuko bemera ibyanditswe, bemera n'ijambo Yesu yari yaravuze. Igihe yari i Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika, abantu benshi babonye ibimenyetso yatangaga, bemera izina rye. Nyamara Yesu ubwe ntiyabizeraga kuko yari abazi bose, kandi ntiyari akeneye umuntu wo kumubwira ikiri muri muntu, kuko ubwe asanzwe azi imigambi ya buri muntu. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristu bavandimwe, kuri iki cyumweru cya gatatu cy'igisibo turazirikana amasomo matagatifu atwerekeza cyane cyane kuri abakurambere bacu, nk'uko ku cyumweru cya mbere, icya kabiri, kimwe cya gatatu twumvise yaba Nowa, ukwemera kwa Aburahamu, ubu noneho tukumva Musa, kimwe n'amategeko aha umuryango wa Isiraheli, akaba ari amategeko aba akuye kuri Uhoraho, kandi twabizirikanye no muri Zaburi ngo amategeko yawe anezereza umutima, dore ko dukunze kuyagereranya n'ibyapa ku muhanda, kuko turi mu rugendo. Ibyapa bituburira ngo garuka, dore utaye inzira, ahangaha agenda gahoro utanyerera, dore ahangaha hari igisimu utaza kukigwamo. Ayo mategeko n'amabwiriza y'Uhoraho tuzirikanye kuri iki cyumweru, icyumweru cya gatatu cy'igisibo, akanahuza cyane cyane n'Ivanjili ya none. Ndetse Pawulo mutagatifu ageraho yibutsa ko ibyo Nyagasani Yezu Kristo yari amaze gutangaza ku ngoro, ingoro y'ukuri, ingoro yanasabaga ko abantu bazirikana, maze we ubwe akayubaka kandi akayihagarika kuruta uko ubwabo babitekerezaga. Iyo ngoro Nyagasani Yezu Kristo ngo yavugaga yari umubiri we, none dore yadukoranyirije kuzirikana kuri iryo banga, iryo banga ry'urupfu, iryo banga ry'umukiro dukesha n'izuka bye. Iki gitambo cy'Ukaristiya rero, mu kuzirikana kwacu, mucyo tunabone uwo Yezu Kristo usa naho akoresha amahane kugira ngo twumve, kugira ngo dukurikire ijambo rye, maze izo mbaraga, iryo shyaka ry'ingoro y'Imana rigataha mu mitima yacu, kugira ngo tugarukire Imana. Yezu rero yongera kuvuga ko azababara, yongera kuvuga ko azicwa, ariko kandi ko azazuka
bikaba binanyuze muri icyo kigereranyo cy'ingoro. Ni koko mu byo Nyagasani Yezu Kristo avuga, ibyo akora kuri uwo munsi yirukana abacuruzi mu ngoro y'Imana, hari naho tubona uguca bugufi n'ubundi yari agiye kujyamo, kuko ngo yirukana bose abacuruzi b'imasa, babandi bacuruzaga ibyoroheje, inuma ari naryo turo urugo rutagatifu rw'i Nazareti rutanga, kuko ari ituro rya gikene, ngo bo abagenera ijambo ryihariye: nimukure izi numa ahangaha, kuko ingoro y'Uhoraho itagenewe ubucuruzi. Koko abacuruzaga bari barageze aho bamenyera imigirire imeze ityo, dore ko byari bimaze hafi ibinyejana bitatu bagenza batyo na mbere y'uko ingoro yubakwa. Ariko uko kumenyera, ako kanyemenyero kabi katumye bibagirwa uwo ibyo ngibyo biri gukorerwa. Izayi na Amosi bakunze kutubwira kuri ibyo bitambo, igihe bitavuye ku mutima, igihe atari ubutabera, igihe atari ukuri turi kurengera, ko ntacyo bikimaze. Ndetse Izayi na Amosi bakavuga bati nimwigizeyo ibyo bitambo, ngo ndetse imyotsi yabyo irimo irantera ikibazo. Indirimbo zanyu ibyo ngibyo mukeka ko binshimisha birimo birantera uburakari. Uhoraho agasa naho atubwira ati igitambo cy'ukuri ni uko mwegukira Imana, ni uko mwegukira urukundo rwayo, aho kugira ngo mufunge ngo hadatambuka izo mpuhwe z'Imana zibageraho, zigomba kugera kuri bose. Igisibo nyacyo rero ni ukwegukira urwo rukundo rw'Imana. Yewe abacuruzaga ibyo ngibyo bari bamenyereye, bageze aho babona ko n'ingoro ishobora guhinduka isoko, bakahungukira. Akamenyero ni kabi, akamenyero katari keza, kamwe kageza aho umuntu yibagirwa. Mwihangane kuvuga gutyo, nizere ko batantera amabuye. Hari abakundaga kuvuga ngo murabona hano habaye hari nk'isakaramento ritagatifu, wenda tugiye nko gushengerera, ngo abantu babiri bashobora guca imbere y'isakaramento ntibuname, ngo uwa mbere ni Sekibi, ngo uwa kabiri n'umuntu wamenyereye ibintu by'ingoro. Ubwo nizere ko abasaserdoti twebwe, njyewe nizere ko abiyeguriye Imana, nizere ko abashinzwe sakristiya, nizere ko abo mu makorari n'abasomyi batantera amabuye, ngo nabo ngabo babiri bashobora guca imbere kubera akamenyero. Twarabimenyereye. Yezu Kristo agera mu ngoro akabona abo bantu bafite ako kamenyero katariko, maze ishyaka rimuzamukamo abasuka hanze. Yibutsa ko ingoro ya Nyagasani igomba kuba ingoro yo gusengerwamo. Yewe iki cyumweru cya gatatu ubundi yatari mu mwaka B, tunasoma cya gihe, tugasoma hahandi Nyagasani Yezu Kristo bari kumwe n'umunyasamariyakazi, amubwira ati igihe kirageze rega nimusengere Uhoraho muri iriya ngoro, ahubwo mukamusengera mu kuri, dore ko n'iyi Covid yatumye tunabyumva kurushaho. Nyagasani Yezu Kristo rero arongera kudukebura kugira ngo y'amabwiriza ya Nyagasani, y'amabwiriza y'Uhoraho, kimwe n'ibimenyetso we ubwe atanga bitugarure mu nzira nziza, kuko navugaga ngo ni ibyapa y'amabwiriza Uhoraho atanga, y'amategeko Uhoraho yahaye Isiraheli, y'amategeko dusubiramo kenshi, amategeko y'Imana. Ubwo rero turi mu cyumweru cya mbere mu kwezi kwa gatatu kwa Werurwe, ukwezi kwahariwe Mutagatifu Yozefu, nagira ngo ubwo tutabona muri iki gihe ikindi gihe cyo kuzirikana ku butumwa budasanzwe, aya masomo matagatifu tunayacengere duhereye kuri urwo rugero rukomeye Yozefu Mutagatifu. Uku kwezi kose ni ukwa Yozefu Mutagatifu, ndetse twaranabibwiwe ko uyu mwaka guhera ku itariki 8 z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize kugeza ku itariki 8 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka turimo wa 2021,
papa wacu yaturarikiye kurangamira urugero rukomeye Yozefu, ndetse anabihuza na covid, abihuza n'iki cyorezo turimo, avuga ati turagamira abo bantu baciye bugufi, ubwo bwiza bw'abantu basanzwe ariko bakomeza kwizera, bakomeza kugaragariza isi ko biryoshye, ko gukurikira uhoraho ntako bisa, ko Nyagasani Yezu Kristo agoboka abantu be, ko ahora agoboka umuryango we. Ni icyumweru cya mbere rero tugize muri uko kwezi, nayo mpamvu nashatse ko ibyo tutabonera akanya binatuma tuzirikana n'aya masomo matagatifu, ariko tugendeye kuri ibyo ngibyo papa atubwiriza. Bavandimwe, dutangira iki gisibo nk'uko na Zaburi ya none yabitubwiraga, twumvise ijambo ngo kumva. Iyaba uyu munsi mwakundaga mukumva ijwi rye. Ubundi umuntu ukunda umutega amatwi, kimwe n'umuntu wumva ko akunzwe, ikintu mu bimunezeza ni uko yumva ko atezwa amatwi. Ntabwo twavuga ko turi abakurikiye Nyagasani Yezu Kristo tutumvise icyo atubwira. Mu bikoresho bikomeye, mu bintu bikomeye uhoraho yaduhaye, harimo n'ubwo bwonko, harimo uwo mutima unyurwa, kugira ngo dukurikire icyo uhoraho avuze. Iyaba uyu munsi mwakundaga mukumva ijwi rye, mugakurikiza amabwiriza ye, mukumva uburyo amategeko y'uhoraho anezereza umutima. None kuri uyu munsi wa none turagira tuti Nyagasani Yezu Kristo arashaka ko tumugarukira, kuko iyo uteze amatwi cyane cyane muri iki gihe cy'igisibo, usanga Nyagasani asa naho agarura buri wese mu nzira nziza, binanyuze mu kwigomwa, mu gusenga kimwe no gusiba. Ibyo tubibwirwa kenshi. Hari abagira amahirwe bagahabwa penitensiya, ku badukurikiye hari abo bitarashoboka kurushaho, kuko wenda kiliziya zigifunze. Ariko aho biri gushoboka hose guhabwa penitensiya, ni ukuzirikana uku kugarukira Nyagasani, kumva iryo jwi rye rinsubiza mu nzira nziza. Kuko mu guhabwa penitensiya umunyabyaha aba yicujije kandi agahura n'Imana ikungahaye ku mpuhwe. Umunyabyaha kandi ababazwa n'icyaha yakoze, akigira inama yo kutazongera gucumura. Ndetse gatigisima y'ingaruka no gutinya ingaruka cyangwa se umuriro w'iteka. Wa mwana w'ikirara igihe agarukiye umubyeyi we, ikintu kidutangaza ni uko inzara ariyo iba imushyiguye, ariko ntacyo. Uko kwicuza kudashyitse kugeza no kwicuza gushyitse. Nyagasani Yezu Kristo rero atwereka ko muri icyo gihe cy'igisibo tunegukira uwo mugenzo mwiza wo kwicuza, maze tugahabwa iyo penitensiya. Kuko rero ugukangarana k'umutima gushobora kuba imbarutso yo kwisubiraho byuzuye, mucyo twegukire Nyagasani. Igihe turi kwishinja ibyaha twifuza ko tubohokaho, kandi ko ukwiyunga kwacu n'Imana, ukwiyunga kwacu n'abavandimwe biri buze koroha, bituma umuntu azirikana ko Nyagasani ashaka kumwegereza igihe cyose. Nuko yagenjereje Isiraheli, nuko yagenjereje abakurambere bacu, nuko natwe muri iki gihe cyacu atugenzereza. Mutagatifu Yeronimo akunze kuvuga ku kubabarirwa ibyaha, kuko Imana mu buntu bwayo ishobora kutubabarira, ariko igihe tuyigeze imbere tutafite uko kwicuza k'ukuri, ko ntacyo byatumarira. Ni ngombwa ko tuzirikana rero urwo rugendo rugana Imana, uko kugarukira Imana. Ndetse kuri iki cyumweru hagombye kuba hari ubucengezangabiri, ni ukuvuga abitegura kwakira batisimu muri Pasika. Nyamara siko biri kugenda, ariko turazirikana urwo rugendo rugana Imana, urwo rugendo rwo kwisubiraho, urwo rugendo rwo kwakira uko Nyagasani Yezu Kristo ashaka ko tugenda, maze tugapfana nawe, ariko tukanazukana nawe kugira ngo twishime by'ukuri. Nabivuze rero, ni igihe cyo kuzirikana ku ndurugensiya.
papa wacu yavuze ko uyu mwaka wa Yozefu kimwe n'uku kwezi birumvikana by'umwihariko tuzirikana kuri izo mpuhwe z'Imana Kiliziya tugirira ku cyaha tuba twarababariweho, twarahayeho imbabazi muri penetensiya. Yewe iyo tuvuze ku ndurugенsiya duhita tunazirikana Imana mu buntu bwayo, Imana mu mbabazi zayo, Imana mu mpuhwe zayo, uburyo idusukura hano ku isi ariko no muri purgatori. Hari uwagize ati utemera indurugенsiya, utemera purgatori, ubanza ahise anahakana impuhwe z'Imana. Papa wacu rero ati muri uyu mwaka ni mucyo twegukire kumva tukuzuza ibyo Kiliziya isaba mu nshingano zayo, kuko kuri muri bwa bubasha yahawe iba umugabuzi w'ibyishimo bya Kristu n'abatagatifu. Ni koko izo ndurugенsiya zironkerwa abazima n'abapfuye. Bavandimwe rero, iyo duhawe penetensiya Nyagasani atugirira imbabazi z'ibyaha twakoze, bikaba igihe duhabwa absolution. Ariko burya icyaha twakoze kiba cyarinjije intege nkeya mu buzima bwacu, zigatuma dukomeza kwizirika ku bindi bitari Imana, bikatubuza amahoro. Izo ntege nkeya rero ziba zikeneye guhanagurwa hano ku isi, cyangwa se ibyo bikagirirwa muri purgatori. Muri penetensiya tuba twababariwe rwose, ariko izo ngaruka z'icyaha ziba zikiturimo, ziba zigomba ndetse kuvurwa maze zigakira. Nahoze mvuga ngo uhakanye indurugенsiya, uhakanye purgatori, waba uhise uhakana n'Imana y'impuhwe. Kuko mu bwami bw'ijuru tuzajyayo turabera, tuzajyayo twese turabatagatifu, nk'uko umubyeyi Bikira Mariya ameze, nk'uko abatagatifu bameze, nk'uko abamaritiri bameze, twese nta n'umwe uzaba ufite icyo cyasha. Hari aho rero tugomba kubihanagurirwa, byaba hano ku isi cyangwa se muri purgatori. Papa wacu rero arifuza ko tuzirikana cyane cyane muri uko kwezi kwa gatatu, birumvikana mu kwezi kwahariwe Yozefu, ari naho duhimbaza umunsi wa Yozefu mutagatifu, umurinzi w'urugo rutagatifu rw'i Nazareti. Ni koko mu ijuru tuzaba dusa n'uwo mubyeyi Bikira Mariya, ariko se bigirirwa he? Ko ari ahangaha ku isi, igihe twisubiyeho neza n'igihe tunabigiriye muri purgatori. Ibyo ngibyo byumvikana kurushaho, twahoze tubivuga cyane cyane mu mwaka w'impuhwe z'Imana, iyo tubigereranyije n'umuntu wakomeretse. Umuntu wakomeretse aba igisebe iyo cyaje aravurwa, ariko yamaze kuvurwa hari inkovu isigara. Indurugенsiya rero zikuraho n'inkovu, mu gihe muri penetensiya tuvurwa cya gisebe. Hari ukunze kuvuga ati iyo umuntu yakomeretse agakira igisebe, igihe haje imbeho ihita yirukankira muri ya nkovu, maze akongera akabyumva nk'aho akomeretse. Ni ukuvuga ngo imbaraga nkeya icyaha kiba cyateye zituma n'igihe cyose umuntu avuga ati nisubiyeho nawe penetensiya, ariko abona ko imbaraga nkeya zigihari ndetse zimukururira mu cyaha. Indurugенsiya rero zituma tuzirikana iyo Mana y'impuhwe n'ukuntu zihanaguraho n'izo nkovu, ku buryo mu bwami bw'ijuru nta muntu uzaba uri kureba undi avuga ati ariko se bimeze biti, ko ndeba wowe wari umuntu umeze utya, wari umwicanyi, wari Pawulo mutagatifu abitubwira neza. Indurugенsiya rero nyuma yo kuvura igisebe kigakira bigiriye muri penetensiya ivanaho n'iyo nkovu. Mu mwaka rero wa Yozefu, cyane cyane muri uko kwezi kwa gatatu, Papa wacu aradusaba kwakira izo ndurugенsiya binyuze mu ntambwe 7. Iya mbere, hari ibisanzwe n'ubundi kugira ngo twakire izo ndurugенsiya. Nk'uko bitangazwa bati ni uguhabwa penetensiya aho bishoboka, birumvikana, ni ukwitabira igitambo cy'Ukarisiya nk'uko nguku ababishoboye, tukanahazwa, ni ugusabira icyo Papa yifuza. Ibyo ni ibisanzwe, ariko bakongeraho, Papa akaba yaratanze uburenganzira bwo kongeraho n'ibyihariye by'uyu mwaka. Ati abantu bazazirikana isengesho rya Dawe uri mu ijuru, cyangwa se bagakora umwiherero niyo waba ari umunsi umwe,
bazirikana ku rugero rwa Yosefu mutagatifu, aho bazaronka indulgensiya zishyitse. Icya kabiri ati abazakora kimwe muri bya bikorwa by'impuhwe birindwi, yaba ibyerekeye roho, yaba ibyerekeye n'umubiri cyangwa se ubuzima bw'umubiri, abo ngabo nabo bazaronka indulgensiya zishyitse. Sinzi niba ari ngombwa kwibutsa ibyo bikorwa, ariko ibijyanye n'umubiri ni ukugaburira abashonji, guha icyo kunywa abafite inyota, kwambika abambaye ubusa, kwakira umunyamahanga cyangwa se abari mu rugendo n'abari mu kaga, gusura abarwayi, ubu ngubu ntabwo byoroshye kubera kwirinda no kubarinda, gusura imfungwa nabwo ntibyoroshye, ariko no gushyingura abapfuye nabwo ntibyoroshye, gusa hari uko tubigiraho uruhare. Kandi akaba n'ibyo bikorwa birindwi bijyanye n'ubuzima bwa roho: kugira inama abashidikanya, kujijura abafite ubumenyi buke, gufasha abanyabyaha guhinduka, guhumuriza abababaye, kubabarira, kwihanganira amafuti y'abandi, no gusabira abazima n'abapfuye. Ku bwa gatatu hari kuvugira hamwe mu rugo ishapure, ngo abazabigenza batyo bazaronka indulgensiya zishyitse. Ngo niyo yaba ari abafiyanse bakiyemeza gufatanya iyo shapure, ariko bazirikana ko umuryango mutagatifu w'i Nazareti, cyane cyane uhagarariwe na Yosefu mutagatifu umurinzi w'urwo rugo, abagira koko abagenerwamurage n'abagira uruhare kuri uwo muryango Imana yishakiye. Kuvugira hamwe rero ishapure mu rugo, abazabigira niyo yaba ari abafiyanse, icyo gihe bazaronka indulgensiya zishyitse. Ku bwa kane hari gutura uwo Yezu Kristo, uwo Yosefu umurimo ukora cyangwa se uwo wifuza gukora. Ku bashaka akazi, ku bafite akazi, uwo murimo tukawutura Yosefu mutagatifu umurinzi w'abakozi, urugero rw'abakozi. Ngo abo ngabo bazaronka indulgensiya zishyitse. Ku bwa gatanu ni ugukoresha amasengesho ya Yosefu mutagatifu nk'ibisingizo bya Yosefu mutagatifu, cyangwa se irindi sengesho dusabira kiliziya itotezwa, yaba itoterezwa imbere cyangwa se biturutse inyuma hayo. Ku bwa gatandatu ni ukwizihiza neza umunsi mukuru wa Yosefu mutagatifu ku itariki 19. Uwo munsi mukuru tuzawizihiza muri uku kwezi nk'uko nabivugaga. Kandi ngo na buri wa gatatu, kuko ari umunsi wahariwe Yosefu, tukarushaho kuzirikana uwo Yosefu mutagatifu, kuko atubereye urugero mu kwemera, ndetse muri uyu mwaka tukaba twamuhawe ku buryo budasanzwe ngo tumurangamire, ariko adushyikirize Nyagasani Yezu Kristo. Ku bwa karindwi ati kubera COVID-19 hari abantu badashobora kugera aho twavuze, ngo indulgensiya rero zizagera no ku basaza, zizagera ku barwayi, zizagera ku basamba, zizagera ku batava mu ngo cyangwa se aho bari, abari muri za gereza, abari mu ngo z'abihaye Imana badasohoka, bazirikana cyane cyane Nyagasani Yezu Kristo, umwe watagatifuje Yosefu mutagatifu, maze ngo bagatura ubwo bubabare bwabo Nyagasani Yezu Kristo, ngo bukabinjiza mu bubabare bwe, we utanga igisobanuro cyo kubabara nyabyo. Bityo ngo bakicuza ibyaha byabo, kandi niyo byaba bigizwe binyuze mu bitangazamakuru nko kuri radiyo na televiziyo, kuko bamwe ubu ngubu ariko bari kudukurikira. Bavandimwe rero, amasomo matagatifu ya none ajyanye no kugarukira Nyagasani, cyane cyane nuko igisibo cyose gihora kitugarura ku Mana umubyeyi wacu, nituyafashwemo mu kuzirikana n'uwo mwaka wa Yosefu mutagatifu, dore ko Papa yawutangaje kubera imyaka 150 ishize uwo Yosefu mutagatifu agizwe umurinzi wa kiliziya yose. Yosefu mutagatifu dutangiriye ukwezi, ndavuga ukwezi kwa Werurwe, natube hafi, nabe hafi ya kiliziya, maze iyo kiliziya ihora inejejwe no kugarukira Imana, ariko no kuzirikana ijambo ryayo,
kugira ngo duhore twinjira mu isezerano Imana yateganyirije muntu. Nibyo tuzirikanaho muri Eucharistia ntagatifu. Mucyo rero iki gitambo cy'Eucharistia kitwegereze uwo Nyagasani watwiteguye kandi waduteguye, turusheho kumwegera kandi tuzirikana n'abavandimwe bacu. Nyagasani Yesu nabane namwe.